mureke tuve muri bya blaga akomeza arire yes ariko ku ruhande rumwe ashaka mureke tuve muri bya blaga byo gushaka wenda kuri bindi kuvuga kuri n'iby'icumutumira ariko nemwumva gahinda ibingibi bya federation mwirirwa muvuga ngo turahana ngo ibiki ibyo ntacyo bivuze nimushaka muhana abantu burundu ubundi se umuntu ku kibuga vanda yiki ndashaka mumbwire ngiye nkakakoza nkuriza sharira niki nunguka kuko nagiye kureba umupira umwe nari mwumeze nko kureba muri sudire oya mubimbwire ngiye ikintu ndi gutekereza oya rwose ubye ikintu ngiye ndi gutekereza icyambere urwanda ntabwo rukenye ku buryo rutagura vare ikindi cyakabiri nshaka kujya nkubwire federasiyo mbere na mbere organize yourself muri very disorganized icyo cyo ndakibabwiye uwo bibabaje noneho hanyandikira anjane kuri ribu kuko hari aho ntago bihagije ndabibasubiriramo very disorganized mbazo zigute ni gute urumva ni gute ushobora nje kubwira ibintu biraza kwerekaka ko secretariat ya federasiyo ubwayo irwaye malaria nibagende babanze bayivure ngiye ushaka nkamaza kwerekaka kimwe buretse oya reka mbivuge noneho ngiyewe uno ndabivuze bazavuge baturiya muntu yicaye kuri radio aratunenga yavuze ngo mbisubiyemo secretariat ya federasiyo irwaye malaria kuyihe mpamvu ni gute ushobora gukomva ku muntu undi yaratanze ikirego cye uwo konvo tukaba utaramuhaye na correspondance y'icyo kirego kumubwira ibyo arego ukabimubwira umaze kumwicaza ngo muri commission ya discipline ibyo bwabyo ntaho biba bwana Olivier niba wumva menye yuko ufite secretary irwaye malaria namuhire se agiye hisa rwaza ashobora kuba yarataraza ariko nawe byumvire ikintu gishekeje mbwira secretary ishobora kukwandikira email mu masaha 12 ngugomba kwitaba ese iryo kubagaho muba muhamagara babuye ndebera umuntu nyandikiye kuwa gatanu saa 8 ubazo wari SG umusigire witwira guha David naramubwira mon frère sindi umuboyi kuburyo ushaka kumpamagara kuwa gata ukonyereza email kuwa gatanu saa 8 umbwira ngo nzitabe kuwa gatandatu saa 4 nigice ndabwa mon frère sindi umuboyi anubwo nabuze ibyo gukora ako ni mubuye rubahwa please ibyo ngibyo ndashaka kubwire uburwayi uretse ndashaka uburwayi ni gute ushobora guhamagara perezida wa equipe ukamubwira ngo usabwe kwitaba sa kuwa gatandatu saa 4 nigice message imutumiza ukayimuha saa 7 zo kuwa gatanu ngwazaze eske mwebwe mutekereza nta gahunda gira mutekereza ko mudiringa nabantu babamamaye bobo mutekereza ko mudiringa nimbura mukoro what the hell is that mbere na mbere mugomba no kubanza nubwo muvuga mugomba ku respecting abantu icyo ni cyambere icyakabiri uranamutumiye kuza kwitaba ibintu we atigeze abona na copy yabyo keretse kubyumva abyumva nabantu kubitangaza makuru kuva ngo kanaka ngo yatanze ikirego ngo mugingo nize uregwa